Haleluya. Izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo rishyirwe hejuru. Bibaye ngombwa ko dukomeza gahunda y'ikibwirizwa twari twatangiye. Numvise ko ari ngombwa kugira ngo nongereho ku byerekeye ubwami bwa nyuma, ubwami bukomeye, cyane cyane shingiye ko umucyo wagiye utangwa n'abantu batandukanye. Ngira ngo turebye umucyo watanzwe na bene data b'Abadiventiste, numvise ko nashingiraho kugira ngo ntange umucyo wuzuye, cyane cyane kugira ngo kuko hari ubwami bugomba gusoza, ubwami bukomeye, ubwami bwa kane, kuko nibwo burimo ngira ngo sana burimo urujijo. Byari ngombwa kugira ngo ntange umucyo ujyanye n'ibyanditswe byera. Ndasaba rero kugira ngo Imana kuri uyu munsi ibashe kubana natwe, idushoboze. Imana yaraturinze, turabishima, turashima ko Imana yarinze buri wese. Imana yarinze bashiki bacu na bene data. Izina ry'Uwiteka rishyirwe hejuru. Ndumva ko mu kanya gato nifuza ko twagira umucyo dutanga ku cyane cyane ku bwami bwa nyuma, kuko ngira ngo tusoma muri Daniel twagaragaje ko ubwami bwa nyuma bwagomba kuzigabanyamo ubwami bubiri. Ngira ngo ibyo nabibwirije ubushize, ariko numvise ko hari umucyo umuntu yatanga kugira ngo ubinyunganize, kugira ngo tubashe kumva neza, kuko ibyo zatubera no kugira ngo tuzabashe kumva cyane cyane ikimenyetso cy'inyamaswa. Imana ibahe umugisha, kuko udasobanukirwa ubwami nako kwitiranya ikimenyetso cy'inyamaswa, aho muri iki gihe turimo abantu bikangaza baringa mu bintu bitandukanye. Babona ikintu bati ni ikimenyetso cy'inyamaswa, babona ikintu cy'ikimenyetso cy'inyamaswa, ariko birakwiriye ko niyo nyamaswa isobanuka kugira ngo n'ikimenyetso cyayo kibashe kumvikana. Imana ibahe umugisha. Ndumva ko twatangira dusoma mu byanditswe byera, tugasoma muri Daniyeli ibice 4. Fuza ko twasoma muri Daniyeli ibice 4. Ndumva ko twahera ku murongo ibice 4 duhere ku murongo wa 7. Ibyo neretswe ndi ku gisasiro n'iby'ibi. Nagiye kubona ngo ni igiti kiri mu isi hagati, uburebure bwacyo bwari bukabije. Icyo giti kirakura kirakomera, ubushorishori bwacyo bugera ku ijuru, kitegera abo ku mpera y'isi yose. Ibibabi byacyo byari byiza, cyari gihunze imbuto nyinshi, kandi muri cyo harimo ibyo kurya bihaza abantu bose. Inyamaswa mu ishyamba zahundagaraga mu gicucu cyacyo, ibisiga byo mu kirere byabaga mu mashami yacyo, kandi ibyari bifite umubiri byose byatungwaga nacyo. Ndumva ko dukomeze dusome duhere ku murongo ndashaka kugira ngo dusome duhere ku murongo wa 16. Nuko Daniel wahimbwe Beluteshazari amara akanya yumiwe, ahagarika umutima n'ibyo atekereje. Umwami arongera aramubwira ati, yewe Beluteshazari, izo nzozi zo gusobanurwa kwazo bye kuguhagarika umutima. Beluteshazari aramubaza ati, nyagasani, izo nzozi zirakaba ku banzi bawe, kandi gusobanurwa kwazo kurakaba ku babisha bawe. Nuko icyo giti wabonye gikura kigakomera, ubushorishori bwacyo bukagera ku ijuru, kikagera
abo kumera y'isi yose, kikitegera abo kumera y'isi yose, kandi ibibabi byacyo byari byiza, bikaba cyari gihunze imbuto nyinshi. Muri cyo hakaba harimo ibyo kurya bihaza abantu bose, kandi inyamaswa zo mu ishyamba zikaba munsi yacyo, ibisiga byo mu kirere bikaba amashami yacyo. Icyo giti ni wowe Nyagasani, warakuze urakomera, ukomera kwawe kurakura kugera ku ijuru, n'ubutware bwawe bugera ku mpera y'isi. Kandi nk'uko umwami yabonye uwera wasizwe umurinzi, wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, akavuga ngo tsinda icyo giti ugikureho, ariko igiti n'imizi byacyo ubihambirize icyuma n'umuringa, ubirekere mu gitaka, mu bwatsi bwo mu gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishane n'inyamaswa zo mu ishyamba, kugeza aho ibihe 7 bizashirira. Turasenga. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana ikomeye, Mana yo kwinyura kandi yo kwizerwa, Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana y'intumwa, Mana y'abahanuzi, Mana yacu, uri Imana yo gushyirwa hejuru, uri Imana yo gusengwa, uri Imana y'ibambe, uri Imana y'imbabazi. Ni wowe Jehova, Mana ikomeye, Mwami mu isezerano rya kera wari Jehova, no ku Bisirayeli uyu munsi uri Jehova, ariko Mana ikomeye waje, Mana ikomeye mu gihe cy'abanyamahanga, kugira ngo uhishure mu izina rya Yesu Kristo icyubahiro n'ikuzo bibyaye. Mana ikomeye, turagushimiye ku iryo zina niryo dukuramo imbaraga, iryo zina niryo rimo amasezerano yose, iryo zina duhabwa mu mugisha, iryo zina niryo Mana ikomeye Data wera, abarishuriye bose bafite umugisha imbere y'amaso yawe. Ndagusaba mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo umanuke wigaragaze uyu munsi, ubashe guhishurira ibanga rikomeye, uyishurira abana bawe. Nzi ko ndi umuswa ntacyo nshoboye, ariko uri umunyembaraga kandi uyishura byose. Mwami wahishuye ibishwe mu gisekuru cyacu, turasaba ngo datubaruke ubane natwe, wabashije kwigaragaza Mana ikomeye, uyishura ibyari bishwe mu byahishuwe Mana ikomeye, kugira ngo abana bawe be kubitunga nk'ibishwe, ahubwo babitunga nk'ibyahishuwe, birimo imbaraga zo gutegura umugeni Mana ikomeye, imbaraga zo kwigeranya umugeni, imbaraga zo kumweza no kumutunganya, imbaraga zo kumutandukanya n'icyanduye, byose bigushaka no gushima. Sabishima kandi mbaza muzagere komeza kuri tumwe bacu. Amina. Ndumva ko nshimye Imana muri aka kanya, kuko muri iyi minsi ya nyuma, iminsi kuko harababona ko ibi ngibi hari Bibiliya ari ibintu by'ibihimbano by'abantu, ngira ngo izo ngisho zirogeye muri iyi minsi, ariko ndashaka kugira ngo mvuge ko nubwi ngira ngo hari ibintu utasibanganya. Ibiriho ku isi birerekana ko rwose wanahakana wagira ute, hari ibintu byerekana ko turi mu gihe cya nyuma, igihe cyo gusoza ibihe cyane cyane by'abanyamahanga, ndetse n'ibihe by'isi bikaba soza bwabyo byegereje. Ngira ngo ibyo ubihakana, nzi ko ibihe bizamuhinyuza, ariko ndazi ko ababyizera n'ababyemera nanone hari icyo twakora mu gihe nk'iki ngiki. Ndumva ko ubu izi nzozi zikomeye umwami yari yarose, ndetse zikamuhagaye ku mutima, zari inzozi z'igiti yabonye, abona igiti cyakuze agenda kiba kirekire cyane ku buryo cyageze ku ijuru. Tubuze ijuru ntabwo ari mu kirere cya kure. Biba ngombwa ko icyo giti ngo cyari gifite ibibabi byiza, cyari cyiza kandi gihunze imbuto, ngo ku buryo abatuye isi bose, benshi, twe kuvuga bose ahubwo ni benshi, kuko hari abarokotse kudatungwa n'icyo giti, abo bose bari batungishijwe n'icyo giti. Ubutunzi bwavaga kuri icyo giti bwari butunze abatuye isi, kandi ngo inyamaswa zo mu gasozi zarazaga zigahundagara munsi yacyo kuko igicucu cyari gifite, kandi nanone inyoni nazo zikarika muri cyo. Iki giti umwami akibonye yumvise ko ari ikintu kidasanzwe, akenera kumenya isobanuro. Yagiye mu bakonikoni, ajya mu basobanuraga, kuko ibwami usibye ku isi hose, ibwami habaga hari abantu bashobora gusobanura ibihishwe, ariko ntibabashije kumenya ibisobanuro by'izo nzozi. Kuki izo nzozi zaje? Imana ibyo byose
tugiye kureba iki gitabo cya Daniel, harimo insozi nyinshi umwami yagiye arota, ariko ntabone abazisobanura. kandi ibwami bari bafite abacurabwenge, bari bafite abantu babasha kumenya amabanga bakoresheje ubuhanga bwabo n'ubumenyi bwari buhari, n'ibigirwamana byabasha guhishura amabanga. ariko byari ngombwa ko ubwo bwira bwose izo nzozi ziboneka ari uko abana b'Imana batwawe nk'umunyago. Abisirayeli bari hariya i Babuloni. byari ngombwa ko Imana izana inzozi zidashobora guhishurwa n'abenegihugu b'i Babuloni, idashobora guhishurwa n'abacurabwenge, idashobora guhishurwa n'abiru, idashobora guhishurwa n'abapfumu, idashobora guhishurwa n'abantu bose, ahubwo gusa zashoboraga guhishurwa gusa n'Imana ubwayo yari mu ijuru n'isi. niyo mpamvu Imana yari mu ijuru n'isi icyo gihe abakoranaga nayo bari Abisirayeli. niyo mpamvu Abisirayeli hari abo Imana yatoranijemo ibagira abahanuzi. niyo mpamvu tuvuga igitabo cy'umuhanuzi Daniel, imugira umuhanuzi ku buryo Imana yabashaga guhishura ibishishwe. ngira ngo niko n'umwami yavuze. ngira ngo murebye dusubiye aho ngaho mu gice cya 4 dutangiye, murebye ukuntu wanditse, tukareba ku murongo, reka dusome tuhere ku murongo wa mbere. ngewe Nebukadinezari nari ngwiriwe neza mu nzu yanjye ya kambere nezerewe, ndota inzozi ziteye ubwoba. ibyo nibagaye ku gisasiro, ibyo neretswe bimpagarika umutima, bituma ntegeka ko banzanira abanyabwenge b'i Babuloni bose kugira ngo bansobanurire ibyo neretswe. abakonikoni n'abapfumu n'abakarudaya n'abacunnyi baraza barotorera izo nzozi, ariko bananirwa kuzisobanura. ariko hanyuma Daniel wahimbye Beluteshazari mwitiriwe Imana yanjye, wababwagamo n'umwuka w'Imana zera, araza murotorere izo nzozi. wababwagamo n'umwuka w'Imana zera, araza murotorera izo nzozi. yewe Beluteshazari mutware w'abakonikoni, nzi ko umwuka w'Imana zera aba muri wowe, kandi ko nta bishwe unanirwa guhishura. cyo mbwira ibyo neretswe mu nzozi narose, kandi nuko bisobanurwa. kugira ngo nimureba musanga ko abantu bose umwami yatekerezaga ko baba bafite ubuhanga bwo gusobanura ibishwe, bose bari bakoranijwe. ariko umwami nanone ikinejeje yarazi ko hari Daniel wari warahimbwe izina ry'Imana yabo. yaravuga ati nzi neza ko muri wowe hatuyemo umwuka w'Imana zera. Imana zera, we yatizaga Imana zera kuko bizeraga ibigirwamana, ariko yarazi ko mu by'ukuri hari imbaraga ituye muri Daniel ishobora guhishura ibihishwe. ibyo ndashima Imana ko ibyananiye abakonikoni, ibyananiye abacunnyi, ibyananiye abakarudaya, ibyananiye abo bose bavuzwa abahanga bacurabwenge n'abandi n'abiru, byasobanuwe na Daniel. ariko si Daniel, ahubwo Imana ya Daniel niyo yabishuye. Imana ishobora byose, Imana ya Israel, izina ry'Imana ishyirwa hejuru. icyo giti rero mubonye ko agiye kugisobanura, yerekanye ko ari umuntu. aravuga ati erega icyo giti cyakuze kikazamuka kikagera hejuru, ni wowe. ngira ngo mbabwire ubwiru bukomeye cyane, nuko mu by'ukuri mu minsi ya nyuma nanone nimureba muri Bibiliya, turebye mu bice 18 mu byahishuwe, dusanga hongera kuvugwa Babiloni. ni ukuvuga ngo iyi Babiloni ya kera. uyu munsi hari Babiloni, ubundi bwami buriho, ndetse ni nabwo buteye ikibazo ababurimo bose, ababuyobotse bose. icyo giti nimureba cyari gitunze abantu bose, abisi bose baryaga ibivuye muri icyo giti, ndetse inyamaswa zo mu gasozi. iyo tuvuze inyamaswa byasobanuraga ubwami bwose bwo mu isi bwagombaga ko sekirite yabwo bwayikomoraga muri ubwo bwami.
nanone abasenga bose amadini yose tubuze inyoni zose zikarika muri cyo tuba tubuze abasengaga bose abitwara ko basenga bose nuvuga ibigirwamana by'i Babyloni ibyo bigirwamana byari bikuriye icyo gihe byari bikuriye ibindi bigirwamana nuvuga ngo abasenga mukuri bagira bate bose bagombaga kuyoboka izo mana z'i Babyloni. Nagira ngo mvuge ko icyo giti nubwo ijambo ryavuze ngo gicibwe kuko yari umwami wa Babyloni ya kera, koko cyaraciwe bwambi bukurwaho. Ngira murabona ko aragenda amara imyaka 7 hakibiye 7 abana n'inyamaswa ndetse yahindutse nk'inyamaswa. Ngira ngo iyo tuvuze ngo umwuka w'inyamaswa ubwami bw'inyamaswa naho bukomoka. Ndagira ngo mvuge ko nihuse kuko ni ibintu byinshi twavuga, ariko ndagira ngo mbereke ko ubwo bwami nanone mu minsi ya nyuma nanone bwongeye kubaho, bwongeye icyo giti kuko hari ibiti byongeye gushibuka. Muribuka ko hari umutini, nigeze kuvuga ko umutini washibutse mu gihe cyacu, Israel kongera ikabaho mu gihe cyacu mu 1940. Nimureba yemewe muri 1948 ariko yatangiye 1946 irongera ibaho nyuma y'imyaka myinshi. Nanone Babyloni yarongeye nanone mu 1948 itangira kugenda ishibuka. Nibwo hatangiye kuboneka kwishyira hamwe kw'amatorero kugira ngo ubwami bwa Roma bwongere gukomera. Ariyo Babyloni y'ubwiru, Babyloni ikomeye yongere kuboneka. Nuvuga ngo turi mu gihe nitureba hari ibiti bitatu byashibutse muri iyi generation turimo. Nuvuga ngo igiti cya mbere cyashibutse ni Israel, yongeye kubaho yari maze imyaka nkunda kurabwira ko yasenyutse muri 70. Nuvuga ngo nababwiye ko yari maze imyaka 100 dufashe 1948 tugakuramo 70 yango turagera twabona imyaka 1870 nindi. Nuvuga ngo iyo myaka yose Israel yari tariho, kuko ijambo ryatubwira ngo nitubona umutini utoshye tuzamenye ko igihe rwose cyo kuza k'umwami kigeze. Ibyo ni ibintu byabayeho mu gihe cyacu, igihugu kimaze imyaka 1870 kitariho, Imana yemera ko cyongera kubaho. Nanone ya Babyloni ivugwa mu byahishuwe 18 na 19 naho irimbuka. Usanga ko nanone iyo Babyloni yongeye gutangira. Nimureba inama yahuje ubushakashatsi, inama yahuje amatorero ya giprotestanti yabereye Amsterdam. Nibwo aya matorero yatangiye kugira igitekerezo cyo kwishyira hamwe, ariko ashaka iki? Namara kwishyira hamwe nanone azagaruke nyine i Roma kugira ngo ubwo bwami bukomeye ariyo twita nimureba Babyloni ikomeye yongere gukomezwa muri iyi minsi turimo. Ndagira ngo ibyo bintu mu byitondere. Ndagira ngo mabwire dusomye arakantu ushaka kugira ngo mereho ni byo bita commentaire cyangwa se ibisobanuro biboneka biri muri Bibiliya y'Abadventiste, yanditswe n'Abadventiste bashyizemo akantu ka commentaire. Ni Louis II ariko bari bashyizeho yanditswe mbega ni yasobanuye na Louis II ariko bashyiraho commentaire za Adventiste. Niyo shaka gusomaho kugira ngo ntange n'umucyo w'icyo shaka kuvuga. Ngira ngo nimureba neza ikintu nashatse kuvuga, ngira ngo berekana ni turebye ni ku rupapuro rwa 26 muri izo commentaire zabo. Ariko nashatse gusoma cyane barerekana uko ubwami bwa Roma bwigabanyijemo ubwami 10. Ibyo mu bwami bwa mbere nyine muri za 400 n'ibindi bwigabanyamo ubwami 10. Ngira ngo muzabisanga kuri iki kibwirizwa, muzasanga nabushyizeho. Ariko cyane ikibazo cyateye amatsiko ni ikibazo cya 13 cyavuga ngo ni mu rugo rw'igifaransa, mubabarire ntabwo biri mu Kinyarwanda ariko ndagerageza gusobanura. Aba ngo y aura-t-il une autre Europe unie comme un empire universel à l'instar de l'empire romain?
ese hazongera kuboneka uburayi bwiyunze bwakora bwagaragara nk'aho bufite ubwami bw'isi yose, ubwami bwa Roma bw'isi yose, bufite igishushanyo cya bwa bwami bwa Roma bwa kera. Les nations de l'Europe, ese amahanga ibihugu by'uburayi peuvent être unis, bishobora kongera kuba bimwe bigahura d'une manière permanente, ku buryo buhoraho, sous un seul chef, bakaba bwagira umutwaro umwe, bakaba bwagira umwami umwe. Icyo cyari ikibazo gikomeye cyane babazaga, ariko bagisubiza aravuga ati tu as vu le fer mêlé avec l'argile, wabonye icyuma kivanze n'ibumba, parce que ils sommereront par des alliances, kubera ko bazivanga bakoresheje amasezerano bazagirana bagirana imen, des alliances imen, amasezerano ya kimuntu, mais ils ne seront point unis l'un à l'autre, ariko ntabwo bizigera bihura hagati yabo kubw'ayo masezerano. De même que le fer ne s'allie point avec l'argile, nkuko icyuma kitabasha kuvanga n'icyuma. Batanga reference cyangwa zo twabirebera muri Daniel bice biri umurongo wa 43 berekana ko nkuko nabivuga ko bazigabanyamo kabiri, akagaragara twerekana cya gishushanyo twerekanye ko byagomba kuzigabanyamo ibice bibiri, igice kimwe cy'icyuma, ikindi gice kibumba, ariko bikageza guhura. Nasobanuriye nongere bisobanure ko aho hantu ntabwo hano bigeze batanga umucyo muri izi commentaire. Ndashaka kugira ngo mbereke akantu ndashatse kugeraho cyane cyane kuri izi commentaire. Baravuze ngo note ikitonderwa, il y a pas mal de tentatives, habayeho kugerageza gutandukanye faites pour unir l'Europe, kugira ngo bahuze uburayi. Les hommes ont essayé d'établir un autre empire universel. Abantu bagejeje kongera kuba bashyiraho ubwami bw'isi yose. Les empereurs, abami tels que Charlemagne, nka wita Charlemagne, nko wita Charles, nko wita Charles wa gatanu, nko wita Louis wa 14, Napoléon, William, Caesar, Hitler, ont tous essayé sans succès. Ils ne seront jamais unis. Ntabwo abanyabari niko basubije muri izi commentaire ko mu byukuri ko kubugami bwa Roma nkuko bwari buri butazongera kubaho ngo habe igihugu gikomeye cy'Iburayi kimwe gihuje ibihugu byose cyaba gifite igishushanyo cy'ubwami bwa Roma. Aho ngaho rero bigaragara ko bagaragaza gusa Roma yacitsemo ibihugu ivuye mu bwami 10, ariko bukomokaho ibihugu by'abazungu abari muri Amerika, za Canada, abari mu Burayi, ariko ntabwo berekanye, ntabwo batweretse, kuko niyo kibazo ntibatweretse ubwo bwami bucikamo ibice bibiri, ngo batwereke ubwami bw'icyuma, ngo batwereke n'ubwami n'ubwami bw'ibumba. Ahangaha murabona ko turebye izi commentaire za bene data badive ntabwo zigaragaza ubwo bwami bucitsemo ibice bibiri, igice kimwe kibumba n'ikindi gice cy'icyuma, ntabwo bibagaragaza. Ariko Imana ishimwe cyane ko mu gihe cyacu Imana yagaragaje umucyo, ikerekana ubwo bwami bw'icyuma, ikerekana n'ubwami nanone bw'ibumba. Nabwiye ko ubwami bw'ibumba ari ibyo bihugu byose bikomeye, ariko bishingiye ku murongo wa kapitali wa communism. Abo ngabo bashingiye kuri communism, abo ngabo nibo amateka yerekana ko ari ibumba. Ariko noneho abakurikiye wa murongo wa capitaliste, ibyo twita Uburayi cyangwa se ibihugu by'Iburengerazuba, abo ngabo nibo bavuga ko ari icyuma. Kandi bagerageje amasezerano menshi, nabivuzaho nabibwirije ubushize, kugira ngo biyunge, ndetse muzi ko hari havutse intambara ariyo bita intambara yo gutita, biba ngombwa ko ndetse haba abantu batekereza ko intambara y'isi yose igiye kuba bigeze aho bisa n'ibicogora, ariko uyu munsi byongeye gututumba cyane
kiranga ababyumva murimo murabyumva neza ko abarusiya batangiye kwiyunga cyane n'abashinwa ndetse bafite n'abandi bafatanyije ibihugu byinshi harimo Ubuhinde harimo za Cuba harimo n'ibihugu byinshi sibyo bashatse kuvuga. Nanone abanyaburayi nabo n'abanyamerika nabo bagerageje kwishyira hamwe cyane kugira ngo babashe kurwanya abashinwa n'abarusiya. Nubango byongeye kugira gute byongeye gutera ubwo bisi ko havamo intambara y'isi yose. Ibyo reka mbabwire mu by'ukuri imbarutsi zabaho aho kugira ngo iyo ntambara ibe, kuko murazi ko intambara ya Magedoni igomba kubaho kandi igomba kubera aho Imana yavuze, igomba kubera aho Imana yavuze. N'uyu munsi murabona ko niho ibintu bitutumbira mu burasirazuba bw'hagati n'ibizabera muri Israel. Ngira ngo ibyo bizagira inyigisho yindi, kuko nawe intambara izabera, kubera ko murabona ko hariya mwabonye ko byari bigiye kuba na hariya muyitegereje neza muri Syria. Murazi ko habaye intambara ikomeye kugeza ubwo Amerika ndetse yivana mu ntambara agenda, ariko Abarusiya bazana intwaro z'akabo niyo batumye n'ubashara kiriho. Ibyo ni ibintu birimo bigaragara. Abantu barimo njya numva kuri radio bakunda kuzana abahanga kugira basesenguze ngo bisesengure, ariko ntabwo abahanga babisoswa. Reka mbabwire ikintu gikomeye. Niba abakonikoni barananiwe, niba abakarudaya barananiwe barabahanga b'icyo gihe, niba abacuni barananiwe, nta muntu w'isi washoboye gusobanura ubuhanuzi bw'Imana. N'uyu munsi bazana abantu b'abahanga kuri radio, muzabyumva kuri radio barimo basobanura radio Rwanda rwose gishyira ibyo biganiro, abantu bakageza gusobanura ikibazo cyo mu burasirazuba hagati, bakazana abashe, bakazana abatandukanye, bakazana abantu b'abahanga, bakazana abantu bazi amateka, bakaza abantu bize geopolitique, bazi ibintu by'ibihugu na za politiki, ariko ntibashobora guhishura ubwiro bw'Imana. Ariko Imana ishimwe cyane ko yatweretse ko byanze bikunze hariya mu burasirazuba hagati muri Israel iyo intambara Magedoni igiye kubera. Ndagira ngo noneho twihute mbereke ubwo ubwami bukomeye Babiloni ikomeye, kuko ibyanditswe byera biratwereka ko mu bice 18 ni naho ngiye kugira ngo nerekeze cyane. Ngira ngo hanga abadiventiste urumva ko bageze aho barahagarara bavuga ko nta bundi bwami buzabaho, babura Roma isa n'ihagaze muri za magana n'ibindi. Ntibakomeje ngo berekane Roma y'uyu munsi turimo, kandi ubwami bwa Roma bugomba kugeza Yesu agarutse. Ariko ntibereka aha ni muri commentaire zabo, ntabwo bashobora gukomeza ngo berekane ubwo bwami. Birahagama bikagarukira aho ngaho, bakabona Israel aho ngaho. Ariko Imana ishimwe cyane ko noneho yahishuye amabanga, yerekana ubwami bukomeza bukageza kukuza ku mwana. Ngira ngo nongere mvuge mbabwire ibiti bitatu byashibutse muri iki gihe turimo. Mbabwiye Israel yarashibutse, aricyo giti cy'umutini kirashibuka, kirango ibyo mugomba kwa muyumva neza. Ikindi giti cyashibutse mvuzeho cyane mugomba kumva, ni igiti nanone cya kindi kirekire kigomba kudomina isi, kigakomera kikagira isi yose. Ngira ngo murumva inkubiri iriho niyo kugira ngo ubwo bwami bugende bwigarura n'ibihugu byari byarasigaye by'abayisilamu n'iki. Murumva ingendo zirimo zikorwa. Ngira ngo abayikurikira neza barabona ko nukuri ubwo bwami burimo bigarura isi yose. Ngira ngo tubuze nka Vatikani tukareba nta ibihugu bidafitanye umubano na Vatikani ku isi ubu ngubu ni bikeye. Ngo isi yose yarayobotse. Ubwo ni ubwami bukomeye, ni ubwami bugomba gutegeka, ni ubwo mugomba kugenda bukazageza Yesu agarutse. Ariko nanone nabwo buzakorwaho. Ndagira ngo none dusome muri reka dusome mbereke turebye mu byahishuwe nitureba turebye mu 18 ibyo 18 turabaho. Titiri ivuga ko cyangwa se umutwe uvuga irimbuka rya Babiloni. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe.
arangurura ijwi rirenga ati iraguye iraguye Babiloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, ahindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanya kandi byangwa, kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo rubadi ubusambanyi bwo mudugudu, kandi abami bo mu isi basambanaga nawo, abatunzi bo mu isi batungishwa n'ubwishi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Numva indi jwi rivugira mu ijuru riti ubwoko bwanjye nimusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranuka kwawo, muwiture ibihwanye n'ibyo wagiriye, kandi umusagirizeho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze. Ngira ngo mukomeze musomye musanga ko iyi ni Babiloni nubango ubwo nibwo nubango nashaka kwerekana ko nibwo bwami bugomba kugaragara, ariko buturutse muri ni Roma, ariko no yagiye ivukamo ikindi kintu kagahembe kavuga ibikomeye, kavuga muri Daniel, ivutse mu bundi bwami, ariko ubwo bwami bwo ntabwo bugiye kwitwa, ntibwiswe iki, ntabwo bwiswe Roma, ahubwo ibaye Babiloni iragarutse. Iyi Babiloni igarutse kandi ikomeye mu rwego rwa ekonomi, rwego rw'ubutunzi, icuruzanya n'isi yose, inganda, amasosiyete akomeye, amasosiyete ya za assurance, amabanki akomeye, isi yose icuruzanya n'uwo mudugudu, utangira n'umudugudu ariko ugasoza wigarura isi yose. Nanone ukagira umuntu ugomba kuboneka nk'uko nanone uriya mwami Babiloni yakuze, twaravuze ati ni umuntu, n'uyu munsi ni umuntu, ariko noneho ntiturebe n'uwo muntu tumuvuge ko cyane tureba ubwami ariko bukuye n'umuntu, ubwo bwami bwigarura isi yose. Iyo tugiye kureba bwa bwami, ubwo bwami bwa Babiloni, Bibiliya ibwita maraya. 17 byahishuwe ibyita maraya, ariko maraya Imana ivuze ubumaraya bishaka kuvuga iki? Ntabwo ishaka kuvuga bari abasambana hariya hanze, ariko ishaka kuvuga maraya uvugwa muri 17, maraya uvugwa hano muri 18, maraya uvugwa ahantu hose, maraya wavuzwe na Paul, maraya wavuzwe nande na Paul. Nagira ngo mu bitinda aho niho nshaka no gutinda cyane. Maraya yavuzwe na Paul, yavuzwe na Paul, agaragazwa na Paul. Ngira ngo kuko umwuka wo maraya wari watangiye. Umaraya niki? Umaraya nibyo nshaka kuvuga. Ega biranababaje, ariko mwabonye ko ari ibintu biteye ubwoba, aho umuntu arahira ashyize ikiganza kuri Bibiliya. Ngira ngo murabona ejo bundi Biden yarahiraga ashyize ikiganza kuri Bibiliya, ariko yarangiza agatangira kuvuga ko abatinganye, duruwaza abatinganye gukuramo inda mu bihugu birimo birabiyoboka, ni ibintu biteye agahinda, ngo hari inda zidashakwa, inda zidagenewe, abantu bazikuramo, ibintu ngibyo. Ariko ibyo byose ndagira ngo babwire ko ibyo byose abantu barabikora kandi banasenga, abantu barabivuga na Bibiliya bayivuga, ibintu biteye ubwoba, ibintu biteye ubwoba n'ibindi bintu byinshi biriho, kandi abantu bavuga ko basenga, ariko nuvuga ngo ubusambanye ni iki? Ni ukubangikanya iby'Imana, kubangikanya Imana, ugahindura inyigisho zayo. Ngira ngo Paulo yabivuzeho mu Bakorinto 6. Nshaka kureba Bakorinto, turebye Abakorinto 6, turebye tugasoma Abakorinto bice 6. Ndashaka kugira ngo dusome Abakorinto umurongo wa 15. Ngira ngo aha hantu abantu benshi babwiriza ubutumwa bakunda kutasobanukirwa neza. Umurongo wa 15, ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo? Mbese noneho njye nk'umukozi w'Imana ntore cyangwa mfate ingingo za Kristo, natora ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Ntimuzi yuko uwifatanya na maraya ababaye umubiri umwe nawe? Kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe, ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umubiri umwe nawe. Ndagira ngo mutinde kuri amaga.
bango no mu gihe cya Paulo hari abifatanyaga na maraya, nuba umuka wa maraya wari watangiye. Ntabwo bitangiye uyu munsi. Nuba ngo inyigisho yose itandukira ifata iby'Imana ikabivangamo izindi nyigisho, uwo ni umwuka wa maraya. Ngira ngo umwuka wa maraya turebye amateka ya Bibiliya ukomoka kuki? Ukomoka ku nimwitegereza neza watangiye nyine utangira na muyigisho batandukanye, ari gukomezwa n'umwami bita Constante. Ngira ngo Constante shaka kumuvugaho. Igihe nibwo habonetse gufata ibyanditswe byera bikavangwamo kuko yafashe abakristo bari b'icyo gihe avangwamo n'imigenzo yakorwaga i Roma, avuga ko ahindukiriye ubukristo bikomotse ku buryarya. Yavuze ko yaragiye kurwana intambara ngo aryamye hakuno y'ikiraro. Ngira ngo ni amateka yandi abashaka kuyasoma bayasoma. Hano ndabifite igitabo bita bakita Ancient World, ushatse wasoma amateka ku bapro urebye ugasoma kuri page ya 208 uburyo Constantin yavuze ko yarose arota abona izina abona hari izina ritumanesha, abona ikimenyetso kizatumanesha ko ari umusibazi cy'umusaraba. Ndetse icyo gihe yavuze ko ategeka ko ingabo zose z'abasirikare be zigomba gushyiraho ikimenyetso cy'umusaraba, ndetse abwira abakristo ko bamusengera akinjira muri iyo ntambara ngo aragenda ayinesha. Hanyuma bavuga ko abantu numvaga ejo bundi kuri radiyo ya Vatikani bashima ko igikorwa cya Constante ari ingirakamaro, igikorwa gikomeye cyane uyu munsi aricyo biziza. Bavuze ko muri 2025 hazaba anniversaire ikomeye yo kwizihiza ecumenisme, kwishyiramo kw'amadini. Ndagira ngo mbabwire ecumenisme ni ikintu gikomeye, aho gutinya ikintu icyo ari cyose wabanza gutinya ikintu bita ecumenisme, kuko iyo ecumenisme kwishyira hamwe kw'amatorero. Ngira ngo ecumenisme ntirimo abakristo gusa, ibamo abakristo, ibamo abahindu, ibamo abayisilamu, ibamo amadini ya gakondo. Ni ikintu abantu bayamo, ariko ukibaza se idini ya gakondo, abahindu, abantu tudafite naho duhuriye ko abantu bakinjiramo kuko babona ari ibintu byoroshye, kubera ko kiriya giti inyoni zose zigomba kuba ziri muri cyo, ndetse n'ubutegetsi bwose ku isi bugomba kuba bwubatse kuri icyo kintu. Ndagira ngo mvuge amagambo akomeye gikomeye. Ijambo ratubwiye ngo bwoko bwanjye nimusohoke muri iyo Babiloni, nimusohoke muri iyo Babiloni. Ndagira ngo ubutumwa twakiriye tugomba kubwiriza ku mugaragaro nubwo gusohoka muri Babiloni. Imana ishimwe cyane ko yohereje umugaragu wayo nanone, kuko hari ikindi giti nacyo cyashibutse nshaka kuvugaho, ni itorero ry'Imana. Imana yohereje mwene data kugira ngo avuge ijwi rirenga. Marayika w'Imana amanuka ku itariki, aho ni musoma neza mukagurira, yamanutse ku itariki 6 bari bazamuye darapo yo gatanu 1946 bazamuye darapo ya Israel. Ku itariki ya 7 nanone marayika w'Imana amanuka muri Amerika, aza kuburira isi kugira ngo abana b'Imana nyakuri basohoke muri icyo kintu cyagiye kuvuga. Kuko Imana yarebaga imbere. Muri 48 niho inama yabereye Amsterdam itangiza kwishyira hamwe kw'amatorero y'abaprotestant. Icyo gihe bavuga ngo bakeneye union visible, ubumwe bugaragara no kugira ngo amahoro ku isi aboneke. Ndagira ngo babwire bene databakundwa, uyu mugabo wita Constantin wakoresheje concile ikomeye yabaye muri 1925 ikabera ahantu bita Nice. Ndagira ngo tumuvuge akanya gato kugira ngo soze, kuko niwe watangije icyo kintu navuze cy'umaraya kugikomeza. Cyaratangiye already, ariko gukomeza niyo nyigisho kugira ngo n'abantu batangire. Ndashaka kuvuga ikintu gikomeye, ibintu byinshi inyigisho zipfuye zatangiye icyo gihe muri iyo concile ya Nice yabereye. Ngira ngo nimuza kuyireba abashaka ubushakashatsi muzayikora ubushakashatsi. Iyo concile ya Nice niyo yavuye bayimbarutso, niyishingiyeho ubuyobe bwose uyu munsi buriho.
nishingiyeho gusobanura imana mu buryo butari bwo abantu bavuga ko ari ubutatu, hari imana data, hari umwana. Ngira ngo abantu abize za teoloji murabizi ko avuga ngo umwana si umwuka wera, umwuka wera si umwana, umwana si data, ariko bose iyo bateraniye hamwe bakora imana. Ibyo ni inyigisho ikuzimu. Dore ko ibintu biteye. Turebye muri nimusome neza, murebe muri Yesaya ibice, musome neza mu bice 6:9, nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, imana ikomeye, data twese uhoraho, umwami w'amahoro. Ndagira ngo mbabwire abantu umujyanama, aho nimureba ni imana imwe, ntabwo ari imana eshatu zize. Nimusomere mu Baheburayo igice cya mbere, kuko niko Pawulo yasobanuye n'Abaheburayo batumvaga umwana bwa Yesu kugira ngo babashe kumva uko bimeze. Ngira ngo musome, turebye mu Baheburayo, reka masome mu Baheburayo, mvuge kuri naryo shingiro ry'ibintu byose. Turebye mu Baheburayo igice cya mbere, reka dusome mu Baheburayo igice cya mbere. Ndagira ngo turebe umurongo wa 8. Ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti, intebe yawe Mana ni y'iteka ryose, inkono y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka, kuko hakunze gukiranuka ukanga ubugome. Nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha bagenzi bawe. Yongera kuvuga iby'umwana wayo iti, Uwiteka mbere na mbere niwe washyizeho urufatiro rw'isi n'ijuru. Ndagira ngo musome mwana Uwiteka, Uwiteka, musome amagambo rwose murebe neza. Abagenzi bagenda binginga Abisirayeli kugira ngo babumvishe ko Imana yaje ikabasura ikagaga muri bo yambaye mu byo bigoye. Pawulo niko kwandika aravuga ati, yavuze Uwiteka yavuze ibi byose byanditswe muri Zaburi. Musome murebe ku murongo wa 8 ngo ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti, intebe yawe Mana ni y'iteka ryose, inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka. Intebe we Mana, urumva ko umwana niwe Mana. Murabyumva? Nusoma tugere ku murongo none wa 10, yongera kwivuga iby'umwana wayo iti, Uwiteka mbere na mbere. Uwo mwana ni Uwiteka mbere na mbere, ni wowe washyizeho urufatiro rw'isi n'ijuru, naryo n'umurimo w'intoki zawe. Ibyo bizashiraho, ariko weho uzahoraho. Ibyo byose bizasaza nk'umwenda, kandi uzabizinga nk'umwitero, bihinduke ukundi. Ndagira ngo mbereke ahangaha Pawulo arimo yerekana ubumana, uburyo Imana yaje igasura Abisirayeli, ikagendera Abisirayeli, ariko ntibabasha kwimenya. Ngira ngo aho ngaho ubutatu, inyigisho y'ubutatu yatangiriye aho ngaho muri konsile y'Inesi. Aricyo kintu nuvuga ngo umuntu wese wizera atyo, ndagira ngo bivuge nebiye, umuntu wese wizera ngo akaba atasobanukiwe ubumana bw'Imana, ntabwo usenga Imana mu buryo bw'ukuri. Kuko kugira ngo usenge Imana mu buryo ni ukumenya uburyo Imana yakoze. Yabaye data kuko twaremwe nayo, yabaye umwana iraza iba umwana, siko guhinduka umwana ni buryo bubi. Hari kuvuga ngo umwana w'Imana, hakaba n'umwana nimureba neza umwana wa Dawidi. Umwana wa Dawidi nimubireba yaraje umwana w'umuntu yabaye igitambo nk'umwana wa Dawidi, azaba umwami nk'umwana w'Imana. We nta nubwo twavuga ko umwana w'Imana ntabwo yabitangiye ari uko abyawe na Mariya. Nkunda kubivuga, musome neza muri Daniel, muzasanga ko igihe bajugunyaga Meshaki na Abedenego na Shadraka bakabajugunya mu itanura ry'umuriro, babonyemo umuntu wa kane, kandi ngo yari afite ishusho isa n'iy'umwana w'Imana. Iyo tuvuze umwana w'Imana ku Isirayeli, ni Imana ubwayo, ni Imana ubwayo. Bavuga ngo icyo gihe yari atarabyarwa na Mariya, ariko mu Isirayeli bari bazi umwana w'Imana.
ubu abisirayeli batizera isezerano rishya iyo basomye muri Daniel basangamo bati ishusho y'uwo ngo yari yasaga n'iy'umwana w'Imana. Byamariye bitaraza ataraza ngo yamare umubiri ariko yari umwana w'Imana. Umwana w'Imana ni Imana ubwayo, ni Imana ubwayo igihe yaje ikambara iki, ikambara umubiri ikagaragara mu bantu. Bararebye basanga ni umuntu wa kane, ni umuntu wa kane, ariko barebye ishusho ye basanga si umuntu usanzwe, ahubwo basanga ishusho y'umwana w'Imana. Nuvuga ngo uyu muntu bita Constantin niyo ngiye gusoreza watumye ibintu byose byangirika. Ngira ngo nimureba musomye muri iki gitabo bita Quid, iyi nkoranya ni inkoranya nkunda kwerekana, bayita ni igitabo cy'ubwenge kiri aho ngaho, ariko kikabamo igice cy'amadini nkunda kubivuga. Iyo dusomye tukareba tugasoma kuri ni page ya 498, umuntu wese wazakibona yazarebamo akareba ku bya Constantin bamwita Constantin le Grand. Constantin igihangange Constantin wategetse hagati y'umwaka wa 270 na 288 na 337. Uyu aravuga ngo fils de Sainte Hélène, yari umuhungu wa mutagatifu Hélène. Il est sentimentalement chrétien. Sentimentalement chrétien. Iryo jambo murifate. Il est sentimentalement chrétien. Yasaga n'ufite icyifuzo cyo kuba umukristo. No umukristo ari kuri mu byifuzo bye yumvaga umukristo. Ntabwo tuba abakristo kubw'ubyifuzo. Tuba abakristo kuko twahinduwe tukabyarwa kabiri. Nibwo twitwa no uyu we ibisekeje muze mwumva ukuntu biteye. Mais il est sentimentalement chrétien, mais ne sont baptisés que s'ils sont lits de mort. Ariko yaje kubatizwa ku gitanda ku buriri aho arupfa. Reka mbabwire umubatizo kugira ngo uhindurwe naho byakomotse. Umubatizo ngira ngo nabwiye ko nuko nukwibiza, ariko guhera icyo gihe kubera ko barebye bagasanga uwo muntu wari ufite ibitekerezo asaga n'ushaka kwifuza kuba yaba umukristo sentimentalement, ntabwo ari umukristo mu by'ukuri, ariko kuko niwe muntu wazanye ubuyobe bwose. Hatangira inzego. Nagira ngo babwire ikintu gikomeye ku matorero ni inzego z'abakuru byatangijwe na Constantin. Ahantu hose hari inzego ntabwo Imana yahaba, kuko Imana niyo igomba kuba hejuru ya byose. Ariko byabaye ngombwa ko haboneka umuntu ugenda akagera ku rwego rw'Imana, ushobora gufata umuntu akamuhindura umutagatifu, akavuga ati we nize dosiye yawe ubaye umutagatifu, ushobora kukubarira ibyaha ati wenda bikubabariye. Nuvuga izo nzego zirazamuka zikagenda zikagera ahantu ziha umuntu ububasha, kuko ubagiye mu mwanya w'Imana. Nuvuga ngo ahantu hose hari inzego haba habaye ikibazo. Ndagira ngo mbabwire, ngira ngo uyu munsi mujya musoze ndabereka ko hari ubundi ubwami bwa Babiloni ikomeye. Babiloni ikomeye si Amerika, Babiloni ikomeye si Uburusiya, Babiloni ikomeye si Ubushinwa. Ariko ibyo bihugu byose hari ubwami bitinya, hari ubwami bukuriye. Hari ubwami bukuriye abanyamerika, hari ubwami bukuriye abashinwa, hari ubwami bukuriye ibihugu by'abayisilamu, hari ubwami bukuriye ibihugu by'abakristo, kandi n'ubwami hari umuntu. Hari umuntu. Abo bantu bose, ubwo bwami bwose, za politike zose zibona ko ari we wazamubagira mu rwego rw'uko niwe umugisha ibintu byose. Ndagira ngo babwire, nitugira ku kimenyetso cy'inyamaswa tuzerekana ko ntabwo ikimenyetso cy'inyamaswa, nongere bivugeho, ntabwo ari urukingo rwa corona. Hano niko bari Imana yambwiye imbwira ko rwose uryo si ibyo ngibyo. Ikimenyetso cy'inyamaswa gushyirwaho ku kimenyetso kuko ikiganza cy'umuntu cy'uburyo cyangwa kigashyirwa mu ruhanga n'imvugo ya Bibiliya. Ntabwo ari imvugo isanzwe, n'imvugo y'umwuka, n'imvugo ya Bibiliya. Kandi yatangiye kera
turabireba ko n'imvugo yatangiye kera ivuga gushyirwaho ikimenyetso cyari ku kiganza, bisobanura gushyira mu bikorwa. Ikimenyetso mu ruhanga bisobanura kwizera. Bivuga ngo umuntu wese wizeye ibyo ngibyo, wizeye ubutatu, muri ubwo buryo nabivugagamo, ko umwana atari Imana, ahubwo ko umwana yateranye n'umwuka wera agaterana na data bibyara Imana. Ibyo bintu nibigirwamana by'i Roma abantu barimo bizera. Nagira ngo mbabwire uyu munsi, ndagira ngo mbabwire ko hari ikindi giti cyashibutse. Bavuga ngo icyo giti kirekire kirimo kiragaragara n'uyu munsi aho kuko biragaragara mu bice 18 abantu bose bacuruzanyaga n'uwo mudugudu. Ubucuruzi bwose naho bwari bushingiye, abami bose, urabona abami bose bo mu isi iko bivuga, abami bose bo mu isi bose bakoranaga nabo. Ntabwo ari abami gusa, amadini yose bari umudugudu, kandi uwo mudugudu n'uyu munsi urahari. Imana ishimwe ko twumvise ijwi rivuga ngo bwoko bwanjye ni musohokemo. Uyu munsi nejejwe nuko twawusohotsemo, ntabwo nejejwe nuko naretse amayoga nagirane nusamaruya. Ikindi gikomeye nuko twasohotse muri Babiloni. Imana ishimwe cyane ko umwuka wayo waje. Imana ishimwe cyane ko marayika yoherejwe kugira ngo dusohoke muri Babiloni. Reka dusenge. Turagushimye, turaguhimbaje Mana ikomeye, mutanga bugingo Yesu Kristo, Mana ya Abraham, Mana ya Isaka, Mana ya Israel. Mwami ni mushamake, ariko iyi ni igikomeye, wemeye kudusohora muri Babiloni. No kuvuga ngo umuntu wese nko Paulo yavuze ati sinafata ingingo za Kristo ngo zihindure ingingo za maraya. No kuvuga ngo uwifatanya na maraya wese abaye umwe na maraya. Ntabwo ari abasambana basanzwe n'umubiri, ahubwo n'abasambana mu mwuka. Maraya ntabwo yatangiye uyu munsi. Maraya uvuga mu byahiruwe yatangira mu gihe cya Paulo, uwo mwuka waruriho. Paulo akirinda cyane nk'umukozi w'Imana, ati ntabwo ngewe nk'umukozi w'Imana ntabwo nafata ingingo za Kristo ngo zihindure ingingo za nje kuzifatanya na maraya. Mwami warakoze ko datuye umunsi abakozi b'ukuri abaho hari umwuka wawe batafata ingingo za Kristo ngo bajye kuzifatanya na maraya, ahubwo abakozi bawe bafite umwuka wawe. Icyo bakora no guhuza ubwoko bwawe bakabuhuza nawe. Niyo ntego y'abakozi bawe nyakuri. Nuko duhumugisha bigaragaza y'icyubahiro sanyo kinzi ku byinshi bidukwira biduhera ubuntu, ukomeze kubana natwe no mugisha ukomeza kurikiraho uzakomeza kwigaragaza. Ishima kandi imbaza nizagera kumeze kuri mama bacu. Amen.